mi wako merete itwe waziraga wahimu chomami ushinyagurirwa cherutaraza mwisi warufitu biza turuko bagushize urabo bambuze cherutaraza mwisi warufitu biza turuko bagushize urabo bambuze. Indo chiri rundebe uchiza ukuri vimano imbavazi yanguboneramo Yesu warampiriye ibyange wazize umamahoro masa uko nkwiringira Yesu warampiriye ibyange wazize umamahoro masa uko nkwiringira Mepire yawe iyo yanyijije inera kugushima ukubaho kose imbabazi nizawe mwami ucunguzi wanjye gahuru kurwantera Acha kuhura ho Imbabazi nizawe mwami Mucunguzi wanje Nahurupu rwantera Acha kuhura mo Umwe paryanje Yesu uzambe bugute urupfu niruntsinda uzamara ubwoba kuko umubiri wanjye uzaborubeho nyamara nzakubona maso mukiza kuko umubiri wanjye uzaboruzeho nyamara nzakubona maso mukiza Ukiza wanjye mfite ubwuzu n'ishimwe undebe inkovu zawe wagize ku bwanjye ume kunesha rero uko wanesheje ahirwe uzapapira uri wowe Yesu ume kunesha rero kuko wanesheje ahirwe uzapapira uri wowe Yesu
tiza wa nye fite Uguzu nishimwe Kunde bingobu zawe Wajize kubanye Umekune shareru Uko waneshenje Ahirguza papira Uri wowe Yesu Umekune shareru Uko waneshenje Ahirguza papira Uri wowe Yesu Umekune shareru ngami Uko waneshenje Ahirguza papira Uri wowe Yesu Ahirguza papira Uri wowe Yesu Ahirguza papira Uri wowe Yesu Ahirguza papira